Mwana wanjye rero, twaraye tuganiriye, nuko ngucira imigani itatu, aho nagiraga nti agapfa kaburiwe n'impongo, kandi ngo akebo kajya iwa mugarura. Nanone ngo ijya kurisha ihera ku rugo. Mwana wanjye rero, icyo nashakaga kuvuga, uwa mbere ni ukuvuga ngo jya witondera impuruza. Uwa kabiri, ushaka gukora ibyiza nawe abanza gukora, ushaka kuzabona ibyiza nawe abanza gukora ibyiza. Naho uwa gatatu, ujya gufasha burya ahera ku bamwegereye. Mwana wanjye rero, buriya byarashe ndora, niyo mpamvu hari igihe nkubwira imigani ntiwumve icyo bisobanuye, ariko jya umbaza nta kibazo ngusobanurire. Cyo gira impagarike n'ubugingo, mwana wanjye.